Yo guca imikeri. Ni hehe se sipesiyo? Mugende, njye ntabwo ndi buryo ibyo bintu. Namwe muba murimo Ntabwo uri mumbeshya. burya ibi bintu. Shaka no kuba tuno tuntu turyoha. Muba murimo mumbeshya, munjagaraza. Gira ngo. Ayayayaya. Ariko rero nahaciye rero duhari. Banza bara Wagiye ukarya. Abantu bahiri banza baraturiye. Noneho njye Birakunaniye n'ibintu birakunaniye. Sha, reka mbabwize ukuri. Ahangaha nta kintu kiriho, ahubwo dore hano. Ni hehe se, Rudo? Ahangaha. Byareze. Gusa mu nyibuka. Baragiye. Ese Karo? Yego, Rudo. Ubundi Eda miti ko we ntabwo nimugoroba- uryara. Ko nimugoroba naraye mbonye, nimugoroba ko naraye mbonye urimo upfa ubusa na wa mwana wo kwa Kamari. Kwa Kamari? Byari bigenze gute? Kurya abana b'iyi minsi se we ntabwo uzi ukuntu Bari bapfuye basuzugura. ikigori. Nari ndimo numva ngo ariko ngo wamwimye ikigori. Ikigori? None se ubwo nari nihaye akagori ka 15. Akoze ubwo ngubwo nkawe Urafite koko. akagori kandi ari ikigori, nanjye nari mpari. None oya, ntukite akagori. Cyari ikigori. Udashaka Impamvu nkise akagori. Udashaka kutujijisha kandi, Karo, wowe warananiranye. Kandi iyo batetse ibigori Ngenda mbona ntabwo warananiranye. Njye narabireba intera mu nda, kuva ubwo sinzongera no kubirya. Sha, Karo, reka nkubwize ukuri. Yego. Nutisubiraho biriya bintu bizagukora. Kubera iki se, Rudo? Biriya bintu bizagukoraho byo kwirirwa urwana n'abana b'abandi. None se? Njye reka nkubwize ukuri. Mbwira. Njye buriya nkora amafuti yose ashoboka, ariko ntabwo najya kurwana n'abana. Ngure n'abapfa ngo ikigori ra. Tubirya we. Ikigori? Ikigori. Noneho tujye dupfa inzoga. Noneho mupfa ikigori. Reka kambwire. Ese Damiti, ngo mujye tuzajya kugirira. Ngo mujye mupfa iki? Mino tuzaza kuca ibintu None se Ngo mujye tuzakoresha rya. ngo mujye mupfa iki? Tujye dupfa inzoga. Eho. Nyagasore umuntu w'umugabo. Eto. Ibyo ntukibeshyere, urapfa None se n'ikigori. umwana avamo iki? Sewe ko ndamwayimazeho we, ni bande basigaye bizana aha ngaha? Karori Birabatera mu nda. Karori niwe. Ariko Karori rwose. Karori ajya yibeta akaza Ariko wenyine. Rudoviko ejo bundi ntabwo twahuye ayifite, undi wari None se wari uvuye ukiri kwica aha kumbesha? ngaha. Wamba bari ukangirira Ibyo ibanga. bigutera mu nda. Karo, Ibyo uri kurya se we? Karori rero. Ibi na bino. Ndakumva sha. Ibyo bitagutera Karori, mu nda. wowe Ibintu umwana bitera mu nda, ndababuze ukuri. Umwana wo kwa Maritazari. Rudoviko, umuntu ungana nkawe ukabona Karo. kurya ibintu by'ibirera abana. Umwana wo kwa Maritazari ngo mwaraye mupfuye iki nimugoroba? Kwa Mwaraye Maritazari? mupfuye ikigori. Ngo ikigori? Eh? Karo. Yego, ndakumva musaza. Ni mwebwe mwamariyeho ibigori? Reka da, shwi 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 shwi. Oya, oya, mwembi. Shwi, Mwembi. shwi, reka, reka, reka. Ese Mwembi muzehe. mwambuke Twebwe hano. nta nubwo tujya twiba. Mwambuke hano. Twebwe uzanabaririze, Mwambuke. uzanabaririze. Nze mbifatiremo. Ntabwo reka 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 reka. Muzehe, nihe babiciye? Umugabo wacu. Yereka Ntabwo nkubwire. bijya ntabwo Wabanza ukanywa. Njye ntabwo njya niba. Ese muzehe ko utari kubyumva? Ndahamagara. Yabaye. Wabanza yabanza twumve. Uzanabaze Ibi kwa bigori ni ba bingahe? Ibi Kama- kwa ba bigori Kamiri. Ibi bigori ni bingahe? Nese ni twebwe twabiciye. Ese urabona Iyo ubundi hari turimo ibiriho? twirira ibirera hariya. Ndabazamura Matayo, mbashyikirize iwanyu. Matayo, Mata, tubabarire rwose. Njyewe aho Wakabyara we kugira ngo ntabwo ngiye nigize nca ibigori byawe. Ehe. Ndakugira wabiciye. Ceceka. Mbwira Hano aho umuntu kagira wabiciye. umuntu. Uwo wabiciye se ni uwuhe? Ni wa mukobwa Sipesiyose. Sipe. Ha. Karaba. Ipesi yo ngwino. Nkabibona. Barabijyanye se, Karori we? Reka tukubwiye, ni Karori wabiciye nijoro. Eh. Ubwo igihari rero mwese Ejo iwanyu buri rwana wa barandeba mwana muri ibigori wari wabibonye. Ntabwo njye na Karori, njye na Karori ntabwo ntabwo Karori ajya yiba. Ntabwo Karori, njye na Karori ntabwo tujya twiba. Ndakabura icyago. Twebwe Ndakabura icyago. Mureke Umva. mama. Bya bigori mwaryaga Ibi mwabikuye bigori hamwe. murabiriha mwembi. Mata, ni ukuri twebwe Ariko na ntabwo Sipesiyose. Mata, nibo babiciye. Yego. N'ibigori byanjye mwese Ni mwamaze. ukuri kw'Imana. Umva. Rwose Mata. Ntabwo nabakubita. Sipesiyoza arakubeshye. Yego. Arakubeshye Sipesiyoza Ceceka. ntabwo Winzamura njye na isukari. Karori. Zamuka. Mata, bajyanye. Babeshya. Ntabwo Sibo twebwe- babyibye. Nanjye nari ndi kumwe n'ababeshya. Nibo babyibye. Izina ry'Imana. N'ubundi ndakubona wowe usa n'umujura. Muzamuke, muzamuke. Banabitwaye mu bwatsi bw'inka nimugoroba bararwaye. Tujya twiba pe. Muzamuke mbashyire Njye iwanyu. na Karori. Muzamuke, muzamuke. Ntabwo njye na Ibyo Karori. bibakwiriye mubahane ni abanyabyaha. Damiti. Hey! Ikigori kiba ikigori kwa Matayo. Se wabafashe? Twigaramiye. Abe nkubwire. Ariko ibihugu biragabira nk'ibijura. Kabisa mwana mwatwimye nijoro, mwatwimye ejo bundi. Twagomba kubyina kugira ngo babakubite. Nese ubundi noneho baravuga ko noneho ababicaye ari bandera. Ndambareba. Barabica bararira noneho muzehe we ndamwiza agira Umva amahane. naraye mbiriye biryoshye gute se sha? Nawe ugira inda. Biryoshye utamaho. Kugushyira biryoshye gute? Ahubwo nimugoroba tugarukemo. Ariko kure aho byagenze. Ubu wabahahiye. Aya, abahungu ni ibigoryi. Banyarwanda Banyarwandakazi reka mbashimire Icyatwa TV. Icyatwa TV turayikunda, nkunda ibiganiro byayo, ayivani turamukunda, akunda bakunda icyo cyatwa. Icyatwa TV turayikunda, nkunda ibiganiro byayo.